Alo? Ngo? Alo, Sheri? Ngo? Ngo, Sheri? Ko nakumenya uri nde? Simon? Wahe? Ugatinya kukampamagara. Ndakumva. Okay. Niba ari imbabazi naraziguhaye nta kibazo. Liza. Kuta zao sisi la bashitsi karangu ashakuta. Sawa. Hello. Hello, Sheri. Hello. Hello. Bigenze bite se kandi? Ahisa kupawa. Usko yaramaze kunyemerera imbabazi. Kandi sinzi iki ikindi kintu yaragiye kumbwira. Ahisa kupa. Ndumva nasara ubwo bagiye mu buriri bwanjye kwisanzuriramo. Oya, wibitekereza gutyo. Uko nzi Karangwa igihe ntiyabikora. Ibya Karangwa tubivaneho, sibyo? Twimutekerereza gutyo. Ibya Karangwa tubivaneho ubu kuri page ariho Liza. Wowe buri gitondo mubyukireho. Umwore zo tuntu tw'utumesaje mpaka igihe uzaritoborera. Ndabizi n'umubwira ko umukunda bizacamo. Muterete. Wowe muterete wumvise. Ubwo se niba utahorera mushiki wawe ikindi washobora niki? Ninde wundi wafasha? Okay. Nzagerageza kandi nzabishobora. Sawa. Ndakwizeye. Mambe ukomeza guhangana nawe. Ko ngundi nje navuga. Gutse gatoye. Ikintu cy'ambere ngusaba ni ikintu kimwe gusa.
nuramo kunsubije ibibazo byose ndi bukubaze turongera tube inshuti nka mbere imiryano ushire sha gakwa mbazi ibibazo byose ushaka ndagusubiza nta na kimwe nkubishe pe okay one Liza aratwite two Liza aherereye one yes two yes kandi Liza nahari rwose ndahazi nyine nabonye bikomeye ndamufata mujyana kwa uncle wanjye nyine ko nabakina abantu bifashije kugira ngo babeho ahantu afite amahoro wumve ngahanari nta n'umushaka kumugera atabishaka kuko kwa uncle wanjye nubwo wowe witwaje machine gun ntiwahinjira wumva ko afite umutekano uhagije ahanari hanyuma iyo muganiriye akubwira iki kuri jyewe ese yaba afite uwe muganga umugambi afite nyine ni ukubyara kongera agasubira mu mashuri kuri wowe sha wowe nta mugambi mubi agufitiye pe wenda nyine ahubwo mbere hari abantu babe bamugira inama ngo akujyane muri ribu n'ibiki n'ibiki ariko mugira inama nyine ndamubwira ati rero reka nkubwire waba ugiye guhemukira umwana pe kuzabyara umwana akumva papa we yari muri gereza nawe n'iki n'iki urumva umwana ntabwo yakwishima gakwa reka nkubwire ibintu byose nagukoreye nka fagitire yabyo Okay. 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 Munyumvire munyumvire mwese ariko siko nta byawe umukobwa iyo mutereta umutesha umutwe ku buryo burumwanya kwitekerezaho utu message twa buri gihe eh zanyo telefone yawe uve hano muhamagaye okay kamuhamagaye abona tayifata yanze kwitaba sana nkwereke yana muti ntabyo ushoboye kanze mwandikire message kare mu izina ryawe sizo Liza nifuje Fuje kongera kuguhamagara ngo numve ukumeze kubwanjye numva nakurebye tukaganira imbona nkubone buri segonda ndimo nitekerezaho nk'umuntu ufite umwe uretse sibe gato buri segonda ndimo nitekerezaho nk'umuntu ugufitiye umwenda kandi ngomba kwishyura nta yandi mahitamo nubona kanya umbwire nguhamagare tuvugane Simon singukoreye mutisi nahamagara uterete umufatisha umvise cyane Oh mutera umutoma uko ushoboye nibi nakunanira umpamagara okay ndoje ndarabanguka ndabanguka ntsawe umunsi mwiza
Sheri. Kandi kuti iki kizina ntagihindura. Achikwi. Ubwo rero murabyutse wowe na Sheri wawe. Sanze umugore wawe bamuhamagaye none utangiye kwiyerurutsa. Ibyo nkubwira wabyumvise di? Wumvise? Mbwira ibyo mbwira. Uradutunga turi babiri se? Niba wemera icyaha ngwino nyure, siko mu Kinyarwanda babigenza se? Naye ibyo kubariza waba wamukodesheje byo nago nabitinda. Banze ubitekerezeho neza urongera umpamagara. Suka kwita byowe. Sungu mungu yari he koko. Ariko se wari hehe wa murezi we? Nari nitaye wa. Wari witaye se witaye hehe umva mana? Diru yakirarya. Diru yakirarya. Siko nari mfite ubwoba ko ibintu byacu bitazacama ariko birimo Imana ndakubwiza ukuri. Kubera iki? Uguzi ko nari nzi ko Liza akiri iwanje. None ngo nta uhari. Nari nzi ko nazajya abari kumwe na Karangwa bizamubuza kujya muri mutu ya mu rukundo ariko ngo nta uhari ubu rero n'ubu umwana wowe fatiraho tu none se wowe ukiwe ni nyine Karangwa amaze kumamagara ni ubimbwiye awa ndumva nabigenza gahoro izatazavaho akeka ko hari ikintu kibiri nyumvira ngo gahoro ntasoni ushaka gufata ihena yifata igihebe bawe eh sawa rekangirage kirageza mwana sawa wow siko biriye Liza Liza Liza, ni bicho kuri kumpamagara wowe. Ni bicho. Iyi si telefone yawe shobora kugona. Alo? Sani nsanze mwambuze. Yagumize neza nta kibazo. Ariko se Simon, mbabwize ukuri.
muri make umwanya ushaka urumva rubije okay Karagwingiye. Ibitekerezo maze uzakabone gutya. Karagwingiye. So mwitabye. Namwitabye. Alo? Ninde ko ntakuzi? Ko nguki? Na nimero ya Uganda se? Okay. Nta kibazo ndaza kohereza amafaranga ngure telefone yindi. Ngo muki?